tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bagira ubuntu, bafasha n'abandi. Niyo mpamvu iyo hari iminsi mikuru ihari, iyo hari ibirori mu muryango, iyo hari abana bazahabwa amasakramentu, hari ababatumiye gushyingirwa, mu gushyingirwa cyangwa mu bindi bibazo imiryango migari ihura nabyo, ni byiza ko urugo rw'abashakanye rubafasha, umugabo n'umugore we bakajya inama bakabafasha. Ariko ntabwo ari ugufasha mu bwihugiko, ntabwo ari ugufasha rwihishwa, ntabwo ari ugufashwa, ntabwo ari ugufasha utabiganiriye n'uwo mwashakanye. Ni mujya inama. Kujya inama bibaha kugira umurongo. Buri rugo rugomba kugira umurongo mu byerekeye gufasha abandi. Buri wese akumva ko umuryango w'uwo bashakanye ari umuryango we, akawukunda, kandi hakabaho guhuriza hamwe amakuru n'uburyo n'ubushobozi bwo kubafasha. Ibyo bizatuma mu rugo hataba amakimbirane, kuko buri wese yumva umuryango w'uwo bashakanye ari umuryango we bwite. Nyagasani aguhe urumuri, aguhe imbaraga, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho.